Reka turebe ijambo ry'Imana riboneka mu ndirimbo za Salomo, ni ibice 8, umurongo wa 7. Haranditse ngo: "Amazi menshi ntiyazimya urukundo, n'inzuzi zuzuye ntizarurenga hejuru. Umuntu watanga ibyo afite mu rugo rwe byose kugira ngo agure urukundo yagawa rwose." Iyo bavuze amazi menshi atazimya urukundo, ni ukuvuga ngo ni abantu benshi bashobora guhagurukira rimwe bashaka kuzimya urukundo rw'abantu bakundana. Inzuzi nyinshi nazo ni ukuvuga ngo ni ubwinshi bw'abantu bahagurukiye kuzimya urukundo cyangwa gukuraho urukundo rw'abantu bari barufite. Ariko icyo ijambo ry'Imana rivuze ni uko ari